Turongeye turabasuhuje, inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited. Reka twizere ko mukomeje kugubwa neza nk'uko duhora tubibifuriza aho muherereye hirya no hino ku isi. Iriho ni kampani yanyu ibagezaho imitungo itimukanwa igurishwa, ikodeshwa, ari nako kandi tubafasha kwimanaginga, tukabafasha kwibyaza umusaruro. Si ibyo gusa rero, kubera ko turabubakira amazu meza nk'iyi ngiyi ndetse ku giciro cyiza bitabahenze, ari nako kandi dushobora kubashakira ibyangombwa byo kuvugurura cyangwa se kubaka mu gihe gitoya. Nk'uko mubibona rero, turi kubereka inzu nziza cyane. Ntarakomeza ariko, ndakwibutsa gukanda subscribe, kanda subscribe cyangwa se s'abonner utarabikora, tujye dukomeza kubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu. Yes, nk'uko rero muri kubibona, turi kubereka inzu nziza. Ni inzu nziza cyane y'akataraboneka ya kadasitire, iri hano mu Mujyi wa Kigali rwagati, mu Karere ka Kicukiro. Karitsiye yo nta yindi ni mu Kagarama. Iyi nzu rero ikaba ari inzu iri muri metero nke cyane uvuye kuri kaburimbo principale, akaba ari inzu nini yo kuryamamo cyangwa se yo guturamo, ifite ibyumba bine binini byo kuryamamo, ikagira douche na toilette eshatu, ikagira salon, salle à manger ndetse na cuisine. Si ibyo gusa rero, kubera ko iyi nzu ifite kandi icyumba principal gifite n'urwambariro, ari nako ifite annexe igizwe n'icyumba cyo hanze, igikoni, douche na toilette, byose byose, ikagira kandi parking na jardin bihagije. Iyi nzu rero turayigurisha. Inzu turayigurisha amafaranga atari menshi ukurikije agaciro kayo. Murabona namwe ibikoresho biyubatse ni ibikoresho bigezweho kandi birambye, ndetse ikaba iri no mu kibanza kinini ugereranyije n'ibibanza by'ubu. Iyi nzu rero irashaka 170 000 000 ziri négociable, 170 000 000 ziganirwaho. Iyi nzu wabasha kuyegukana ugatura ahantu heza muri karitsiye nziza, karitsiye yo kurereramo, karitsiye mbese ifite ibikorwa remezo byose byose nkenerwa. Iyi nzu rero rwose wayigura 170 000 000 ziganirwaho. Ni inzu y'akataraboneka yubatse mu buryo bugezweho, irimo utubati mu byumba byose cyangwa se garde-robe mu byumba byose, ari nako kandi inzu yose yose irimo za gypsum, nta languette wabona muri iyi nzu. Iyi nzu rero turayigurisha 170 000 000 ziri négociable. Wakunze iyi nzu cyangwa ushaka n'izindi serivisi zacu, waduhamagara kuri nimero yacu umaze kumenyera muri benshi, ariyo 0782486797, cyangwa se 0781330123. Si ibyo gusa rero, kuko ushobora kudusanga no ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu: Instagram, Facebook page, X, TikTok, hose hose twitwa Nzuri Market. No kuri channel ya WhatsApp, hose hose turi Nzuri Market. Komeza ukande subscribe cyangwa se s'abonner ukoresha Igifaransa, ukoreshe ukande kukazogera, tujye tubana umunsi ku wundi, gatanu kuri gatanu, iwacu muri Nzuri Business Group Limited. Umukiriya ni umwami, tubahaye ikaze. Ciao ciao.